se uwishura uburanga na amafaranga icyo cyo nyine gusa wishura ijana ryonyine gusa ubigenza ute urawufata ukisigaho babara ngiye mfite umuti turi ibintu byanje bigenda urabona umpagarara usana aba bankurikiye banshagaye bagira ngo mbahereze umuti amahame yanjye ni igiceri cy'idolari uri hanze urimo Rwanda igiceri cy'ijana. Alright, reka ngusuze mukunzi wa Safavgaz TV aho uri hirya no hino ku isi, nizere ko umeze fresh. Amakuru yanjye nitwa Junior, umusore wanyu utagira imigozi imuhambira, ikindi ko kumushwisi muhwe zagaca. Nizere ko bizi neza ko impamvu ugihumeka umwuka w'abazima ari ukubera Imana yonyine. Mumeze mutabona mwakoze subscribe kuri channel yacu, turabashimiye cyane mutayikora mwikore kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. This is Safavgaz TV, nanjye ndi Junior. Murabona ko twibereye ku isoko, turi mu karere ka Burera, twaje gusura cyangwa se gusuza umugabo witwa Rumanura Inkuba. Nama video menshi twaberetse mu misi itambutse tubereka ibikorwa bye n'umuvuzi w'agakondo ariko utangaje, batutereka tumusange ku Gicumbi nyirizina niko babyitabo. Umugabo hano mu isoko arimo aratanga ngo imiti, tugiye kumusura tumuganize tumaze gahunda uko byifashe. Urabona ko abaturage bameze fresh, toki bacuruzwa imyaka igiye itandukanye. Reka dusuhuze kwanza mbere ya byose uyu mugabo twumve amakuru ye. Akeneye kuri uyu muti ubutagomerutsa no mu Rugarama, hari benshi nahaye kuri uyu muti kandi batanze ubuhamya ko bakize. Ntabwo turashaka umuti wa mugabo we. Muraho neza. Amakuru ni meza. Bimeze biterere. Ni sawa. Abandi bakeneye kuri uyu muti. Uyu muti ni uw'iki mbere? Uyu muti uvura amavi, ibikanu, umusonga, ibihato. Aho waba ari umuti urisiga. Ibyo bintu bitabiva muri cyo muti ninde? Akira nawe. Inzoka mwiza. Iri kuri gato. Oya. Nonese umuti mbere byose umuti ni ubuntu se. Natwe ngo muduhe. Uvango ngiye maze iminsi hanze, iyo navuye hanze ngenza gutanga promotion mu Rwanda. Ubundi nkora Tanzania kiyanza. Nose uko kuratuye. Papa kabateye Uganda ntwetwe. Ndi umuvuzi gakondo isi yose iranze. Indwara mvura amarozi y'amategano, amatamikano, amawuherano, kurotaguzwa imyuka mibi. Kudashaka ko bakuroze, kutabyara ko bakuroze, amakimbirane yo mungo. Urakora ntibigende. Umuti ndawufite. Ushaka umuti ikintu kiri mu muhogo, akira nawe. Aravuze ngo ngiri mu muhogo. Akira koresha uyu muti. Uyu muti nandi bajyamaza kuri radio bitarubaga ntare. Urakoresha uyu muti urafata ushire mu gakombe, nange ushiremo amazi ukoresha uyu muti. Cyo kintu kiri mu ngo kiravamo. Nimero yanjye mukeneye kumumagara rero muyandike. Ni 0784422178 ushaka iki? Ngo mubwira ko ari buko. Nanjye gushaka. Akani bwoko ki? Uwo nimero yanjye ni 0784422178. Uracuruza ntibigende ukoresha kuri uyu muti. 078 yandike. Reka nze nguhereze ntari gupfura gutyo. 0784422178. Akira hano. Uitanga igiceri kimwe cy'ijana cyonyine gusa. Igiceri cy'ijana? Cy'ijana cyonyine gusa. Umuntu mu Rwanda atanga igiceri cy'ijana, uri hanze n'igiceri cy'ijana cy'idolari. Uravuze? Umuti niko ndi kubaza. Uwo muti urashira mu mazi, no gushira mu mazi. Umwe akayiko mu gitondo k'umugore cy'ikiri cy'umugo kiravamo. Yego. Nanjye nari nshaka umuti ndarwaye. Ushaka umuti wiki? Urwaye mu nda. Yego. Umuti wo mu nda ntawo mfite. Mfite umuti uvura amarozi y'amategano, amatamikano, amawuherano, kurotaguzwa imyuka mibi, amashitani n'ibindi. Nanjye rero w'amategano nibo uyu muti twari nimero ya telefone iyo umajije gukira ushira amafaranga 51 nimero ni ko naturi kudukira kandi turi bazi. Yego, nimero yanjye ni 0884422178. Abakeneye kuri uwo muti ni bande barambika igiceri hano hasi. Mwigire hirya. Uyu muti uvura amarozi y'amategano, amatamikano, amawuherano, kurotaguzwa imyuka mibi, amashitani. Utanga igiceri cyacu nyine gusa uyu muti. Rambika igiceri cyo hano hasi. Ni uyu nguyu. Akira nawe. Ntabwo njye mfata amafaranga. Igiceri cy'ijana ngarakira. Ni igiceri cy'ijana cyonyine gusa. Nimero yanjye ni 078 shira hasi. Nimero yanjye ni 0784422178. Akira nawe ushaka uwo muti wowe. Sa amafaranga niba yitorera ubu. Oya nta muntu unyiba njye nyibwira bigarura. 078 422 1 Nge nitwa muganga Rumanura Inkuba nkorera Tanzania kiyanza soko ari Uganda ntwetwe. Muganga Rumanura Inkuba ni kurandika. Yego. Undi ukeneye umuti ninde? Akira nawe umuti wawe. Murambika amafaranga hasi. Awo nguvu yanze ko yamibe yabazengereje. Akira nawe. Undi ukeneye umuti ninde? Abantu batanu bonyine gusa nibongiye guhora umuti. Rambika amafaranga hasi.
bayikoresha gute? uyu muti urafata ukawutwika ukavanga n'amavuta iyo hari ibintu bakuroze ukawisiga bivamo iyo udacuza ntibigende umuti jyana uwo nguwo uyu muti uvanga amavuta ukawisiga we mumbigamire mugire mwabana mugende mu makanya ni ukuvanga muve musha ntabana nkeneye hano ni ukuvanga uyu muti urawutwika wamara kuwutwika ukavanga n'amavuta gikotora ukisiga aho babara ibirozi bakuroze bivamo ufite umugabo mutabana utwara imirangi ya telefone ukamamagara 0784221787 uramamara nkakubwira ukuntu bigenza neneho umugabo akagaruka mu rugo namba ufite umugore wakunaniye gira hamagara nkagufasha barakwibye ibintu byenda bigarura gucuruza ushaka umuti wo gucuruza urafata uyu muti numara kuwufata ugende ufate ikofi namba gatambaro upfunyikeho ushira mu gikapu cawe urenga amafaranga araza ndika nimero yanjye ni 0784221787 igiciro cyaje cyonyine gusa abandi bakeneye umuti ni bande Oya nje wamaye gatari akira oya nanje wamaye gade reba njewe uracuruza ntibigende niko ugira hino wankatiye kantu kari na jyana uwo nguwo ntagukorera ubwinshi abandi bakeneye umuti ni bande ni igice cyonyine gusa nge nta mafaranga akira mu mufuka wanjye yego ni ukuvuga ngo uyu muti ukuntu bawukoresha ufitiye ikibazo cyo kudacuruza cyo kudacuruza ni ukuvuga ngo ufata uyu muti wamara gufata uyu muti oya nta muntu unyiba nje unyibye amafaranga urayagarura hagira ubikinisha mushyire ku musozi hano mu soko izuba riri kuva ni ukuvuga ngo ufata uyu muti mushaka gucuruza nimero nayitanze ni 0784221787 uyifite nayiguhe ni ukuvuga ngo ufata uyu muti n'ufite butike namba ufite iduka ushaka gucuruza wamara gufata uyu muti ugashyira mu kofi muve mu nzira mutanga inzira 0784221787 amafaranga ntago ari ayanyu tanga inzira mutanga inzira yego urakoresha uyu nguyu ikibazo cy'umugongo koresha uyu nguyu nta mafaranga icyo cyonyine gusa wishyura ijana ryonyine gusa ubigenza ute urawufata ukisiga aho babara urawufata ukisiga ahantu ugereze gute ukisiga ahantu babara yego nicyo nababwiraga rero nanone nasobanuriraga uyu mwana w'umukobwa ucuruza iki ucuruza amafi urafata igice cyane kirambika hariya gishyira hariya yego ni igice cyane cyonyine gusura kirambika kugira ngo tuvugane mva bana nta mwana ukeneye guhagarara hano nta mwana urambika hariya ni ukuvuga ngo urambika amafaranga arasi bigarurira urashaka akira ngo ugura genda ushaka iki shaka amafaranga igice cyane kiza nta kibazo yego narangije akira nanjye yashira hariya yego muvandi ni ukuvuga ngo ushaka umuti w'iki wo gucururiza dore nguyu ni ijana ryonyine gusa uzabaca amafaranga yarenze ijana muzumva ko atari muganga rumanura inkuba ukeneye undi muti ninde amavi ibikanu umusonga ibihato ufata uyu muti ukavanga n'amazi namba ukavanga n'amavuta ukawutwika wamara kuwutwika uyu muti ukawisiga aho waragiye ibintu bitabivamo ni ijana gusa nca uri mu Rwanda mu giceri cy'ijana uri hanze ni amafaranga ijana ry'idolari umpereza yego undi ninde ukeneye umuti urawufata upfunika mu gatambaro ushyiramo kofi yawe undi ukeneye umuti ninde ushaka gucuruza ushaka umuti ucuruza ninde undi ukeneye umuti ninde yego nimero yanjye ni 0784221787 yego ko mukununga mikoro bimeze bite mwebwe nahereye kandi guhereza imitero ko mukununga mikoro bimeze bite twagusuhuje mbere nambe yego amakuru yawe amakuru ni meza yego twari tuvuze rumva ngo hari amavideo twagiye tubona yawe hirya no hino twe turi Five Guys TV je nitwa Junior ndi umunyamakuru twari tuvuze tuti uyu mugabo wajya kureba ahantu aba ari afasha abantu tukamusuhuza muraho neza amakuru yawe ndi hano ndi muganga rumanura inkuba yego abantu nagiye mbereka amavideo yawe agiye atandukanye nagiye nikurira ahantu nkayabaha bakavuga ati uyu mugabo ntabwo asanzwe ubwo twashaka kumenya neza tukamenya n'imikorere yawe abantu bakuzuyeho mu isoko bimeze bitubuye genda umuganga isi yose ranzi ntabwo ndi wa muntu ufata ngo mbajane mu gikari nje kwibira amafaranga nge nkuvura hano ku isoko hanyuma amafaranga yawe bayatwara amafaranga nta muntu wayatwara yego urabizi neza mbizi neza ibi biceri ntago bari bitwara nta muntu utwaye ino giceri nuko reka twiganire rero uti uri rumanura inkuba yego
uravuga ureba wenda abadukurikira hano kuri kamera yego uri muntu cy'ubundi ukora nk'ubandi umuvuzi gakondo wuje ibisabwa mfite ibyangombwa binyemera kwamagaza no ku isoko mvura amarozi y'amategano amatamikano amawuherano uracuruza ntibigende kutabyara ko bakuroze kudashaka ko bakuroze uracuruza ntibigende uraza nkagufasha kubera iki akenshi amavideo tugunda kubona uba uri mu isoko mu bantu gutya n'ubufasha uba uri gutanga ikindi utinda guha umuti ku giceri ijana ryonyine gusa impamvu nza ku isoko hari benshi bafatana bakabashira mu bikari bakarurira amafaranga biyiza abatubuzi batwitirira amazina yacu ngo nabavuzi atarabavuzi ngewe nza hano ku isoko yego ngewe ndaza namara kuza nkahereza umuti abantu bose babireba sibyo yego imikorere yawe ukorera he ubarizwa hano turi mu karere ka Burera n'imbibwe abantu mu kanya gashize ubarizwa hehe wenda ufite ivuriro ibintu nk'ibi ngiye nkorera Musanze ara mu mujyi gakorera Rubavu mbuga ngari gakorera mu cyari kara ku mpaka Rwanda na Uganda yego kubera iki waje hano muri Burera impamvu naje muri Burera amaze iminsi hanze yego naje hano kugira mfasha abanyarwanda bafite ibibazo yego ndi kubona twabangamiye abantu twabangamiye n'akazi kawe wenda kugira ngo ukomeze ibyo wari urimo reka tugire gutya tubwira abantu badukurikiye cyese tuba turi ku mafaranga yawe yaragenda bana muntu yatwara yego nta kibazo ufite nta kibazo mfite ngica okay reka tureka abantu baceho yego twari tukiganira abantu batwihangana abantu mudukurikiye turi mu isoko urumva ni hatari reka abantu bakeneye ko mbafasha rero abakeneye kuri uyu muti mwese muhagarara hari ku ruhande mbafasha hari umuntu uzanye amafaranga hano urigarurira uyu no turashira hari abigarurira ukeneye umuti bagarara mbafasha bajye ku ruhande okay ubu akazi karakomeje ni ugukomeza ugatanga imiti akazi karakomeje no gukomeza ngatanga imiti ariko giye mfite amatsiko y'ukuntu ndi kugukurikirana ukuntu utanga umuti sinzi uburyo uba wabonyemo ariko ugatanga umuti bimeze nk'ubu urabona nge mfite umuti utuma ibintu byanje bigenda urabona umpagarara usana aba bankurikiye banshagaye bagira ngo mbahereze umuti ntago ari kuba bankurikiye gutyo gusa ko ni imiti nkoresha yego utanga kuri make kubera iki rero impamvu utaka kuri make nje ubundi soko yitwa Ruzihitiramo abatanzania ikiyanza ibi ngibi ni umurage ntago ushaka ko atari umurage yego uvango amahame yanjye ni igiceri na $100 uri hanze uri mu Rwanda igiceri cy'ijana niyo umpereza nkagufasha ubijana ryanjye gutya nari guka urarima nkagufasha aguhereza umuti yego hanyuma bakeneye umuti ni bande bakeneye umuti ngo abandi bakeneye umuti nabo bahereze utaza kubabangamira akira muze ushaka umuti wiki ahangaho kamara iki aka ahangaho barakuroza amarozi y'amategano amatamikana amawuhera no kurotaguzwa imyuka mibi amashitani ukoresha uyu muti none ndagatwika kose uragatwika kose ukavanga n'amavuta ukisiga aho ubabara ni kose kandi umuhaye gato akira kumpaye gato urishuje na hano hasi umuhaye gato we muvemo kumpaye gatoya oya nako ngako ni ukuvuga ngo ucuruza ntibigende muzehe yishyuye ufite umugabo yarakunaniye bana bagabo baje gusambana nje ndabafatanya ndabafatanya rwose ufite umugabo yakunaniye genda bikora ndamara kutwika akayonga maze ngashira nko mu gacupa maze nisiga akanya rwose wisiga ibikoma birakuvamo ibiki bikurimo muze ni ibiki bikuri ngo namarozi mawo go mu mubiri ngo akango karabivura barakuroze ari uwo baroze ndenda kugira ngo kamushyire icyo nakubwiraga ngiye mfite imiti yebe ijana ryonyine yajana abana bararitora ntago abana bayafata nibyo nakubwiraga ngiye ubundi ugeze wanje urabibona neza ukira hano gatatu muzehe se katacira oya iyo uri mu rugo ukira hano gatatu wamara gucira hano gatatu ngatambura ibibazo byawe byose yego umunyarwanda umunyamahanga wawe hose singwa ngo uteguze kundeba uramamagara nkagufasha wawe hose uramamagara nkagufasha nkoresha imiti ya kinyarwanda ntawe utanzi isi yose iranzi nitwa muganga Romanura Inkuba ariko ukoresheje ijambo ngo umunyamahanga ubwo se umunyamahanga we wamufasha ute kandi wumva ari imahanga umuntu uri mu mahanga aramamagara nkamubwira ibyo akorera aho ngaho ahari yamara kumamagara ngo ahari nkamufasha nkamubwira ibyo akora kugira ngo mbone ibibazo bye yego ubwo wenda kugira ngo tuze kuguha umwanya ukomeze n'akazi ka tutagira batubangamira hari abantu hano tushaka kugenda tuvugisha bakeneye umuti rero bavugisha nta kibazo yego mwaba numwe uyu mugabo muramuzi ninde uzi uyu mugabo niko abantu bo muri Burera uyu mugabo muramuzi uyu ntango muvuga cyo kibazo wowe jewe nyine nabwira nawe nkuzi n'ubujya manzi rumva amakuru yawe yego ngiye ndi umuganga Romanura Inkuba mvura amarozi y'amategano amatamikano amahera no kurotaguzwa imyuka mibi n'amashitani nkorera Musanze nkorera Rubavu ngakorera mbuga ngari hariya ku mpaka Rwanda na Uganda
none se umuntu ashaka kugira ngo umusange mu rwoza naza nkagusanga rwose nta kibazo nyishura amavuta y'imodoka nkagusanga iyo ntagiye hanze iyo ntari mu gihugu hanze ndaza shiraho nimero nzaguhamagara urakoze cyane undi ukeneye nimero yanjye yandike ni 0784 22 177 yandike nyikubwire kwanza 0784 4 22 177 187 urampamagara ukansanga nkorera singonguze no kundeba urampamagara nkagufasha uri mu rugo iwawe. Madamu uraho kubera iki wanze kubivugira hano ukabuba ngo uzarinda kumuhamagara nyine nubona yenda mwerekana umwana akayizira muzanye ntabwo ushaka kubivugira hano arwaye iki se yatinze kugenda uragira ngo ahaguruke okay dukomeze gahunda tureba uyu mugabo gahunda ze nukuvuga ngo si ubwa mbere narema ino soko si n'ubwa kabiri hari benshi nahafashije kandi mbagira mu bibazo byabo yego ndamuzi yaramfashije mfite ikibazo cyo kudacuruza amumuti sorry subiramo ntabwo twakurebaga neza uyu mugabo ndamuzi turaziranye twarahuye mfite ikibazo cyo kudacuruza amumuti nyine kuva uwo munsi ntabwo nongeye kubura abakiriya naragurisha uracuruza ncuruza amafi n'amasambaza ucuruza ibintu byo mu mazi biri kugenda se byibuze biri kugenda nari umuti wawukoresheje ute byagenze bite umuti nyine yarambwiye ngo nimba yarambwiye ngo uwo muti ngo nimba n'abakiriya njya mbona ngo ningafate nkazirike ku gitenge nari nambaye none ukajya ujya gucuruza akaziritse wano ukabona birakunda ni amahoro biri ku mafaranga ubu ni ubuhamya bw'abantu bamwe na bamwe nawe uramuzi yaramvuye bari baranduze mu nda hararaga hari kunjya umuti ndagenda ndakira urwaye mu nda mbinjege bari baranduze nyuma yaho byagenze fresh umuti nawe unyweye kane mitanyina nanywaga mu mazi mu gitondo na nimugoroba karakana ari kugenda atangaho abantu kuriya niko yaguhaye nawe uragenda niko yampaye pe nanjye namuhaye 100 igiceri cy'ijana ni ijana wanyweye ahubwo nzamushimira nari namubuze wa mugabo rero abantu hano barimo baravuga bati wagiye ubafasha ibigiye bitandukanye urumva ni byinshi byo kuvuga hano ariko tugira ngo wenda mu buryo bwo umwanya kugira ngo ukomeze uvugishe n'abantu cyangwa se ukomeze ubaye iyo serivisi yawe umuntu yakubaza utubazo dukeya ureba abadukurikiye hano kuko turi ku Karubanda ushaka uwe mutima mu baza nta kibazo ndi kuvana turi ku Karubanda turi kurebwa n'abantu benshi tubwire wenda imikorere yawe ureba hano muri kamera niba bitwemereye hanyuma utubwire imikorere yawe naho ubarizwa kwa kundi ubisubiremo utange na nimero ubundi tukore gukomeza iyi ngiyi nitwa muganga Romanura Inkuba nkorera Rubavu ku mupaka hara kuri Petite Barriere hariya mbuga ngari gakorera ku mupaka Rwanda na Uganda aramucanika gakorera mu mujyi wa Musanze ndi umuvuzi gakondo isi yose iranze ingwara mvura amarozi y'amategano amatamikano amawuherano kurotaguzwa imyuka mibi amashitani barakuroze kudashaka kutabyara ko bakuroze uraza ukambaza nkagira gute nkagusobanurira izo ngwara ndazivura singa mangu teguze kunde bankorera ushaka kuba uri hanze muri Amerika n'ibindi bihugu urampamagara nkagufasha ni $100 gusa ngusaba uri mu Rwanda ni $100 ngusaba nkagufasha bijye nkabirangiza nta kibazo bigacamo fresh abantu barabona ko abanyarwanda banakwizera ariko baba bakuzuye ibintu ari amahoro niye tekinike uba wakoresheje ufite imiti ituma ibintu byanjye bigenda nabivuze keshi yego ufite imiti ituma ibintu byanjye bigenda ubu twese watwujujemo imiti mwese muriyirimo hanyuma iyi mikoro yanjye mfashe unkurireho aya moya rwose ayiriho ubundi nigendera amahoro yego murakoze cyane so ubwo gahunda ukuntu iteye turagira gutya tumanure nimero hano ku kiganiro ukeneye muganga wiyaranje umuhamagare we ku giti cyawe hari abantu baba bashaka kuvuga ibintu byabo mu bwihisho bashaka abandi bantu babimenye yego subiramo ya nimero yanjye ni 0784 4 2 2 1 7 nitwa muganga Romanura Inkuba yego isi yose iranzi ingwara mvura nazibabwiye na marozi y'amategano amatamikano amawuherano kurotaguzwa imyuka mibi amashitani nge nago ndi umutubuzi nkandi bose mujya mwereza amafaranga bakarira amafaranga ngiye mu $100 na $100 nkagufasha waba uri hose ntago mfatana ngo mbajane mu bikarimbarira amafaranga nkorera ku Karubanda isi yose ibireba yitwa muganga Romanura Inkuba twe tuje kumusura hari amavideo agera muri 2 twaberetse nimba 3 tuyikuriye ahantu gutya tugira ngo tubereke gahunda umuntu wese urwaye indwara idafite aho ihuriye n'ibintu bya kizungu nagane uyu mugabo nimero niyo muri kura ku kiganiro reka mbashime cyane wa mugabo urakoze reka twebwe twikomereze akazi keza namwe murakoze